byakunze rwose aha ni Muhanga aho bita kuri stade regionale ya Muhanga. Rayon Sport abakinyi 11 mukibabona ndashaka kubabaza kuri YouTube channel mwatekereza giki? Nta kintu cyanunguye kubera ko nibo bari bahari. Nta wari uri hanze utaragiyemo. Nubundi uko twabavuze se hari uhaho hindutsemo. Twabavuze niko bari kuri YouTube channel abantu bari highlight. Kintu cyambere cyatunguranye nukubona iyo Rayon Sport igiye gukina n'inyi idafite effectif yagije kubera ibibazo by'imvune. Ariko twavuze tugata abakinyi 9 batatu. 9 babanzamo hafi ya bose. Ntabwo bigeze bagaragara kubera ibibazo by'imvune, uburwayi, brabura n'ibindi bitandukanye. Abari bahari rero bari abangaba. Abantu benshi ndetse n'abakinyi ba Musanze naganire nabo ninjoro baririye mu kabaya. Ku kabaya ni hehe? Ku kabaya bataha. Ku kabaya unyura ntuze. Unyura mu ngororero. Mu ngororero. Navuganye n'abakinyi ba Musanze bicaye ariho barimo kurira. Bamaze gutsindwa niho baririye. Namagaye abakinyi nka bane twavuganye kuri telefone. Ibyo baje batekereza ni nabyo abantu benshi baje batekereza. Ngo abantu benshi baje batekereza ko Rayon Sport iribuze gutakaza ndetse n'abakinyi ba Musanze baje match bayirangije mu mitwe. Babo bade twayirangije. Bijyanye no Musanze mu byumve neza. Nta mazina ari fite. Nta mukinyi numwe Musanze yaburaga ahubwo aba yari fite bari bariyongereyemo abitwa bayasera Rafat. Kuri YouTube channel murebe igitego cya mbere cya Rayon Sport. Igitego cya Nsenyumva yitsinze yego. No Murax. Murax na Rafat. Ubwo Rayon Sport reka twibutsa abantu bari babanjemo Hakizimana Boneri mwizamu. Imbere y'imitima Isaac Adolphe Hakizimana. Imbere y'imitima Isaac. Kuri YouTube channel murabona highlight. Akirana Ngendahimana Eric. Gatatu Ganijrueri, kabiri Mucyo Didier, hagati mu kibuga Mugisha François Master, akinana na Roger, mwana wavuye muri Heroes. Kanamugire Roger. Uri mugenda ukura mu mikinire. Kina neza. Barayifata yitanga buhoro. Arifata akayitanga gahoro, agahita ajya kwisabira hari. Bitamugoye ubona ko ari ibintu azi. Imbere ye Ndekwe. Yarari imbere y'abakina nka playmaker. Yego. Uruhande rumwe rukinaho Haji, urundi Kamara, Esena kini 9. Kamara unagiye ngo ari ku 9 ho. Kamara na Esena bafite ukuntu bakinaga 11 banyurana. Esena yakinaga ku ruhande n'ibyo. Esena yakinaga ku ruhande. Kamara ari ku 9. Kamara ari ku 9. Ariko niba hari ikintu cyantangaje ejo. Rero kubihombye kuri Kamara. Wabonye ko Kamara yakamutse. Kamara ejo yakiniye umupira. Umuntu umubonye bwa mbere. Rero ngo uyu ni umunyamahanga pe. Yagoye defense ya Musanze arayivuyanga. Hari umupira yahaye Didi, umupira ugitangira Didi arawamurura. Cyo ni igitego cya gatatu kuri YouTube channel mu birebe yego. Kamara ejo yakinnye nka nomero 9. Yongera dutangirire. Ku mbaraga tangira souvenir tangira twereka igitego kimwe. Agenda adufasha twereka igitego kimwe apozinga tukiganiraho. Utaravuga liste ya Musanze. Abantu bakiniye cyane ejo bari Rayon Sport. Umuntu twahagiye aba umunyamahanga. Twakabituvuga ibindi. Iraguha Haji umuntu witwa Kamara. Ejo bazonze na Karoje kakinnye neza nabonye. Roje Mediane byari meze neza. Ariko umuntu witwa Haji Kamara nanjye yarantunguye. Rega na pass igitego cya mbere wayitanze. Cyane. Imwe yahaye imitima Isaac. Icyumutwe cya Esenu yarakubise umuzamu ukira muri corner. Hari na poto bateye. Wakubise poto Nesenu wayiteye ariko Wanzara Esenu ukubita poto uragaruka nyine Imana aratsinda. Oya aho ni mu gice cya kabiri. Icya mbere nago bakubise poto. Hari poto Esenu yateye. Poto hejuru gutya. Ni Kamara. Ni Kamara Nesenu. Ni Kamara. Hari nuwo Kamara yateye muzama ukuramo nibyo. Wakubise umutambiko nabwiye umuntu ejo nabwini haraho Kamara yakubise umutambiko. Yego. Hanyuma iyi match rero nibyo nababwiraga. Wavuga liste ya Musanze. Liste ya Musanze mwizamu harimo Ntaribi Steven. Uruhande rw'ibumoso rukinaho niyo nshuti Gadi Evra. Urw'iburyo rukinaho Obed Harerimana murumuna wa Imurora Jafeti. Hagati muri axe harimo umukinyi witwa Uwiringiyimana Christophe Simuzi. Ni mushya hari. Muraxe. Cyari yarasanzwe. Muraxe. Uyu ni asanzwe muri Musanze. Uri yari umukinyi iyi ni sezo ya kabiri yarakinaga. None se kucibishaza ni seti umenyereye. Nuvuga ngo uyu mukinyi byibuke banganya niye match komeye banganya regional no wakinye yakinaga gake pe. Yakinaga gake. Ahubwo yakinaga gatatu. Niba ni seti yakinaga gatatu. Ahubwo yakinaga gatatu. Niba Gasongo ari muzima. Urazana umukinyi utamenyere muri axe kubera iki? Kazu ikipe idatoje turaza kuyigeraho. Urabona akamaro k'umutoza. Ese Rwabigu ko atongeye kuza gutoza niba ari Rwabigu ngo Ferwafa yaramaganye iyo yibeshya nawe akajya mu barya. Ubwo uyu nguyu ikipe idatoje n'ikipe itoje tuyibona ko yakiranaga na Nsenyumva Isaac.
yego hagati mu kibuga hakina Nduwaye Valeri akinana na Patrick Ntiginama Mbogamizi. iki ni igitego cya mbere cya Rayon Sport ubu kirekeyemo dufashe. Iki ni igitego cya mbere cya Mitima frappe iremereye cyane kuri assist ya Kamara yego Mitima Pazo ku munani. Iki ni igitego cya mbere cya Rayon Tuyisenge Yasser Arafate ku 10 inyuma y'umwataka. uruhande na Mandalik Wafura sore umuhanga cyane. urundi Eric Kanza Angua Peter Agbrevor ari ku 9 11 warayireba ukavuga uti Rayon Sport kayibayeho ahubwo ariko muzagarukira ibyo nababwiye. Genemera ko Murana kwire kuba ringaniye na Valeri hakicara ndese akicaza ndekazo Patrick wamwicara ashobora kushara Mbogamizi cyangwa se cyangwa na Seri wakina udafite Menere Kazo. none se gori nejo ariko Kazo Imurani dushobora kuba tukigendera ku izina ariko Imurani imyaka yari igihe hejuru atanameze neza. ndabivugira kuri Mediani yabo ejo yari komeye se ejo Mediani yabo yari komeye si bose basanzwe bakina n'ubundi si bo basanzwe bakina. Cyo ni igitego cya mbere kuri assist yarivuye ku ruhande kwa Iraguha Haji. Rayon Sport ariko yatangiye ubona ari na determine ubona ari abakinnyi babizi ko benshi biganjemo abasimbura ariko kimwe mu bintu narayimenye amakuru nkesha bamwe mu bakinnyi naganiriye nabo nabajije bambwiye ko mbere ya match barari Muhanga bakoze inama yabo muri Rayon Sport ngo harimo ibice bibiri. Reka mbivuge ibi nabo ubutumwa bugere kuri ba nyirabo ubwo yakemura ikibazo. Hari igice cy'aba bakinnyi bato bafite ubushake biteguye gukorera umutoza badahabwa umwanya. Hakaba hari igice cy'abo bakinnyi b'abakongo b'amazina bawunana na ba Paul Were. Paul Were bimwe donc rwatubyaye warabanguye umutoza yatsinda ate ngo atankinishije rwatubyaye ngo ntashobora gupasa Haji. muri iyo nama y'umuhanga uyu munsi kumbwira ngo hagiye kuri yase wamwicaza ute noneho ngo muri iyo nama rwatubyaye hari ngo baramubwiye ngo kapitene ntiwivuna ariko turagusaba ikintu kimwe twe nk'aba bakinnyi badahabwa icyizere batagirirwa icyizere tugiye kurwanira ishyaka umutoza kandi tunatanga ibyacu 100%. ariko ikintu tubasabye hari amazina dukeneye ko agaruka muri groupe nayo tudakeneye. Izina rya mbere bakeneye ko ryaza kugira icyo ribafasha ni umuntu bita Ruvumbu Nzinga. Bati impamvu Ruvumbu akenewe ni iyihe nta dutuka ntiyiyemera azireyo kurusha abandi bose. Ruvumbu duha konsinya kanatuganiriza mu buryo butuje. Uwa kabiri dukeneye ko agaruka ni Mbirizi Eric ntavuga box to box umunani donc ibyo twifuza ko adufasha rabidukorera kandi ntavuga. Namba 8 rwatubyaye wowe na Samuel turabakeneye mugaruke. Ariko umuntu bita Paul Were umuntu bita Onana umuntu bita Blaise umuntu bita Rafaeli abo bakinnyi ntitubakeneye muri bo biyizi ko ari ibitangaza. Ayo ni amagambo ndimo ndakotinga abakinnyi baraye batsinze abantu babyumve neza ariko ntibishoboka iyo abakinnyi batsinze nyanganiya nabo iyi nsinzi ntibashuke. hari abakinnyi muri aba ngaba bakeneye twebwe duciriritse twaje kwereka abantu ko dufite ubushobozi. ya kipe ikeneye abantu bake byonyine niyo yajyemo ngene kuko abantu bavuze bati iyi ni Musanze si Kiyovu si APR. Musanze siroroshye iyi ni Musanze sizereye 2 ku busa. Ndikukubwira ko atari Mukura atari Kiyovu atari na APR. ndabyemera ko wayi nabo bavuze ko Ruvumbu na Mbirizi na rwatubyaye na Samuel gusa na bakubwiye ngo nabo dukeneye bavuze bati Kamara nabo bivuze aravuga ati twebwe tugiye gukorera umutoza nubwo bavuga ngo twe ntitwumvikanaga nawe nibyo muri faze ntitwahuzaga ariko tugiye kumukorera akazi natwubaha iyo respect ntazongere kuvuga ngo arashyiramo uyu ku munsi w'ejo ngo turawuri abakinnyi nk'abo ba Blaise bamuga ngo kuri bande tushe yararakaye namakuru nabwiye n'abakinnyi ararakara abantu barimo baratsinda aho waza gute kuri yararakaye ngo umutoza ngo niyamubanjemo yashaka ko yicara neza umutoza kumusuzugura yise azana Pascal Kakana bita Messi Petit Messi ati numwanya gusimbura kuko niyaje gasimbuye ntacyakora uwo ni umukinnyi bivuze ngo hari ingingo urarakara hari ingingo akugerageje muri faze kuri ya koko hari amahirwe atamuhaye yarakugerageje umutoza wamwizaniye yaragerageje kuri YouTube cyane murebe ari kugerageza umuntu kanamugoragoza yaramugerageje biranga aramugoragoza biranga ubu Traoré kuko inshuro zose aje asimbura ni 0 ntacyamariyereye ikintu atakoze Kamara ataragaruka atarabyimbuka nduzi ko none Kamara arimo kubyiga aba defenseur Kamara aracenga Kamara nzi naraboga ntago bishoboka ejo yeriminiye umudefanseri aramuzenguruka umupira ugumana kirajya kwisaba rero nk'ibaro yasabye kwa Didier Didier aramurura ubundi ibyo nakubwiye ngo Kazu ejo Kamara kino umupira abakinnyi bari mu kibuga baravuze ngo dutanga amaraso nidushaka dupfira oya twarabibonye kufa ukupona shyira mu gitego cya mbere kwanza
dukiramo igitego Reba kiriya gitego cya mbere uburyo kino igitego cya mbere Kamara pasa Mitima Mitima aravutura nawe Mitima yatsinze nk'umwataka kuko Mitima kuntu yabanje arawihambere neza abona gutera wagira ngo umwataka so umudefanseri hano rero kandi match kurya ngo ntazakina mukuru inde Mitima Isaac kubera hari amakuru ndi kumaranya ko nshaka kwa ngo imihondo 3 mbonye Mukuda Saddam yabyanitse Mitima defender warebe simbizi ngo yuje imihondo 3 ngo ntazakina match none ubwo Rayon Sport nizayo ubwo master ajya muri Axe Gasongo se ntahari Gasongo na master nyine na Rwatubyaye se ntiyakina uyu mwihutisha mwihorere ngo yarakize uyu mwihutisha ahubwo uyu wavuye muri Espoir Felicien nibyo kandi hari match yabikinye Nyamirambo bashaka umuntu uzirukankana mu kuboko Gasogi niyi match ya Gasogi ari nindi ni match ya Gasogi Gasogi niyo yakinnye muri Axe ni match ya Gasogi niyo mbona ushobora ariko Master se Burugese ntiyakinaga muri Axe Master ntabwo Master se nahava akina ndemo mukasete kurumva Master na Eric bose ikipe ifite esprit yo gutsinda ariko amugana ikipe imeze gutya on échange pas l'équipe qui gagne uwari wese yazama akagira cyane uko bo determination no gushyira hamwe icyambere ngo biyumvanamo ku rwego rukomeye niba Ruvumba azakina ku 10 yagarutse nzinga ndekwe ashobora gukina ku 8 Master gatandatu n'ibisanzwe urusha akajya hanze ntacyo umuraxe nta mu defense nta wundi wajya ariko dukira uwo uri yavuye muri Espoir yakina nanjye ndayimana numvishe ngo Rwatubyaye ngo azaba ari tayari ngo nejo ashaka gukina niyo mwihutishe buri ikintu nkundira kimoto mwihutishe ko none se Rwatubyaye kimoto ni kimwe hiti akunda gukinagira icyo umukinnyi uvuye mu mvune uzana muri derby y'amajyepfo derby ntabwo izana umukinnyi ukigaruka oya ikizana aza muri nemeye nuko ejo ariko witonde iyo axe Kazungu ni mukora twari twiteze ko inyamata kuri aperi 90 aperi yahejeje umwuka yayifashe ku gakanu ni mugogotya wenyine APR yayifashe ku gakanu niba ngenda y'Imana agenda mu mugogotya kugira ngo ubyumve ko biciriritse ngenda y'Imana agomba kwafasha umugogotya mukuri datemuza mu rya APR Kazungu Nyendayimana ntiyiruka APR yayifashe ku gakanu umwuka urahera abafana ba Rayon Sport mwitegure Felicien agomba kuba muri Reaxe kuko niwe muntu wenyine washobora kwirukankana mu kogotya kuri YouTube channel dufashe igitego niyiruka dufashe igitego cya kabiri cya Rayon Sport ntabwo mugaro muri imiriro turimo turagaruka kuri ibi keretse wenda wamuzana ariko antarambwiye ati mukura nikomeye Rwatubyaye nashaka azatangira kuri mukura kubera ko umutego hari umva nyine mpungenge mfite umva biganiro nadatangiye gukina hano azafata sex sambu gute taramenyereye abazakinisha kuri Kiyovu nabategurira hano nyine ugomba kwitegura kuri mukura kuko urabizi ko Kiyovu nikurikira nyuma Kiyovu ni APR Rayon Sport ifite imikino 3 ikurikiranye natangaye APR nayo ifite imikino 4 3 ikomeye mu mikino 4 ni mukura Kiyovu Sunrise ikurikirwa na Rayon nizo match za mu mikino 4 APR ifite 3 ikomeye na Rayon Sport ifite 3 ikomeye iya Rayon irakurikiranye iya APR haranyura mu Sunrise gusa hazamo Rayon ubwo urumva rero niba Rayon ufite imikino 3 ikurikiranye ikomeye ariko ibiri kabirusha ya mukura ibiri ni Kiyovu yakugize umukiriya igakurikirwa na APR nayo yakugize umukiriya kuri mukura niho gutangira abakinyi ba Rayon bose hari harya mbiriza zagaruka ryari mbiriza sinamenye yazagarukira ntacyo ubwo ndeko n'abakinyi birashoboka nayo ko gukina 8 umuntu ivi ryongeye kuba ndeko gukina box to box birashoboka gukina 8 ariko nduvumo naza ndeko azicara nawe arabizi azakina 8 ndeko keretse ahubwo ni haza mbirizi mu gihe mbirizi ataraza ndeko agomba kuba akina 8 Ruvumba akina imbere ye ku 10 cyangwa ukinisha abantu 12 rero igomba no kwitegura gusatira cyane ubwo batereke ibyo bitego turebe hanyuma ikipe bita Musanze yaje guhita yishyura igitego cya Peter Ogbrevor ku makosa y'umuzamu Adolphe ku mupira bari bahinduye hanyuma yihera kado Peter Ogbrevor ahita aterekamo igitego cyiza cyane abantu benshi bari Muhanga bagira ubwoba nabo twari kumwe twaranaga umupira baravuga ati nta kize ndabwe ntiyirembo nanjye nayirebeye kuri ako gena narababwiye umuntu witwa Isaac mbona muri ariko hagati aho ngaho hari ikintu cyadutunguyeje mwari muzi ko match rwese akina n'igice yari saa 9 n'igice rwose kuri karandiriye byari biriho rwose byari byanditse karandiriye se ni kuwa gatandatu match yari mu ujya kuwa kabiri yari saa 9 n'igice hari karandiriye ivuga ngo haraba match ebyiri none haraba match imwe mu mibyizi none se basa 9 n'igice kubera nyine ariko amasaha yo ntibahindutse mu itangazo banditse ni amakosa nyine ya championnat yacu igira amakosa menshi karandiriye ya match iri bubanze ni saa 9 n'igice byo nyine je menye ko ari saa 9 n'igice gende kujya Muhanga ariko icyo gice numvaga ndi bukererwe kugerayo
So rero reka tubanze twamamaze tuza noneho tujya ku tuze bindi bitego ibindi no ku yandi bitego makuru arimo
simbukira ku ishami rya Koje Bank rikwegereye ubundi baguhe inguzanyo, usaba inguzanyo bakubwira ibyo ugomba kuba wujuje, ubundi n'ubu byujuje amafaranga barahita bayaguha ako kanya, witeza imbere. Ushobora kugura ubutaka, ushobora kugura inzu, ushobora gukora business. Ibyo byose rwose ni karibu muri Koje Bank. Ushobora no guhamagara nimero ya 5050 ngo n'ubwo 5050 ukeneye ibindi bisobanuro uvuga uti ndashaka service muri Koje Bank, ese mwamfasha? Barakubwira baturashaka iki, uti ndashaka ABCD, bakubwiye bati ibyo bintu rero birashoboka, bigenze gutya na gutya na gutya na gutya. Ikindi, abantu bafite konte muri Koje Bank bashobora gukora operasiyo zitandukanye batavuye aho bari ku ma smartphone yabo. We biragusaba kuba wa downloading application ya Koje Bank unyuze kuri Play Store, ukakuraho amafaranga kuri konti ukishyura ibyo wishyura rwose ushaka kwishyura. Ushobora kwishyura ubukode, ushobora kwishyura umuriro, ushobora kwishyura imisoro, ushobora kwishyura amazi byose, cyangwa ugakanda akanyenyeri 505 urwego ukaba wakoreza amafaranga, ukagura umuriro, ukagura koherereza famiye. Ibyo byose rwose biroroshye kandi birashoboka muri Koje Bank. Hanyuma ikindi kintu nababwira nuko hariya imbere y'isoko mu mujyi biganiro urahabona iruhande rwa Kazi ni Kazi, imbere y'isoko rwose hafi ya Kazi ni Kazi. Yego, hari Sayona Rwanda Electronic, bikoresho rwose bya electronic bitandukanye, birimo ama speakers, multimedia speakers, birimo ama TVs, ama televiziyo digitale n'ama smart TVs. Haba water dispenser tubabikamo amazi rwose, haba standing gas stove, haba amafurigo, haba ama air conditioner, haba amapasi, haba amaketo, haba ama blenders, haba ama juicers, haba ama mixers, haba ama machine akora coffee, haba ama snacks maker, haba ama ibintu byinshi cyane, haba ama electric rice cooker, haba ama bread maker, hair dryer, press cooker. Ikintu cyose wakenera rwose kiri electronique kigufasha wasimbukira hariya rwose muri Sayona Rwanda Electronic. Ni imbere y'isoko nko nabibabwiraga hafi ya Kazi ni Kazi, cyangwa ugahamagara 0791 69 36 96. Hanyuma rero ubwo twari turi kuri match, ariko nibutsa abantu nanone ko hari service ushobora kubona muri Eguriro Limited. Batanga service zirimo kuzanira ibintu abantu biturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu Bushinwa na za Dubai, binyuze ku masoko ya online nka Amazon.com, Apple.com, Alibaba.com, eBay.com, Adidas.com n'izindi online stores zose. Umukiriya ushobora kwibaza ngo nabona service zo muri Eguriro Limited gute? Wowe simbukiraho bakorera mu mujyi ku muhanda K70 Nyarugenge, Town Center Building muri floor ya gatatu. Town Center Building TCB muri floor ya gatatu ku muryango F3A 006 iruhande rwa Centenary House, cyangwa se ukoresha app yabo yitwa Eguriro Shopping. Ni uko yumva wandikira no Guriro, Eguriro cyangwa se Iguriro Shopping. Ubatume icyo ushaka rwose cyose barahita bakikuzanira, cyangwa usure website yabo washaka Eguriro guriro.com, cyangwa uhamagare 0781 81 61 iyi nimero iri no kuri WhatsApp, ushobora no kuba wabandikira rwose. Ibintu iyo bitumije mu Bushinwa cyangwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa i Dubai, ni hagati y'iminsi 7 na 14 biba bikugezeho. Wabonye ikintu cyawe rwose. Aha, twari turi rero kuri match tuvuga tuti Rayon Sport ejo yitwaye neza rwose, shimisha abakunzi bayo, iratsinda, ndetse abafana basaga nkaho rwose barakariye abatoza, bayirakariye nayo ubwabo n'abakinyi barabizi.
oya biba ari ibibazo izi ni ikipe z'abafana nkuvuga ngo banyibasiye ngo sinzi ngo abanyamakuru ngo bamereye nabi we tsinda niba utsinda ikibazo ufite niki uyu munsi hari nubwo Kigali itagira abafana hari ikibazo bakomeye oya n'abahari ingingo barabizi ko gutoza amakipe y'abafana ni pressure ariko iyi morali Rayon Sport gutsinda so gutsinda gusa piga mukuru piga Kiyovu APR uyipige gutsinda Musanze ibitego 4 ubwabyo cyo ni kivuga ngo Rayon Sport yagarutse message ikomeye cyane bigane nibwo bwa mbere tsinze ibitego byinshi kuva isezo yatangira kandi bitsinda amazina menshi adahari akomeye ayitwa ko akomeye hari bakana mugereroje na ba master nibo batsinze 4 master usuzugurwa upingwa ariko nibo batsinze ibitego 4 bafite ubushake iyi ntsinzi rero ni y'umutoza uko tufata intsinzwe tukayimwegekaho ni intsinzi ni yiwe si nyisuto rwose intsinzi ni hari ingingo ubwo n'abafana babyumva kubera ko muri Rayon Sport impamvu mbivuze hari bamwe mu bantu batamwemera rwose banafite n'ijambo ariko badafite ububasha bwo kuba bamwegezayo iyi ntsinzi ntibari buze kwifata ngo bayegeke ku mutoza urajya kumva wumve ngo nabakinnyi ngo ni determination yabo iyi ntsinzi ni y'umutoza intsinzwe niba ari y'umutoza ni intsinzi igomba kuba y'umutoza cyane ibyo abariyo babyumve hari nabo nabonye bandika bati umutoza bati n'ubundi bati ni Musanze yoroshye ntacyo ntakiroroshye ariko se saa 3 se nkayo kuri APR saa 3 ariko ejo nabonye ntaribi agwa umutwe igitego cya kane kitarajyamo sinasobanukiwe match mwarayikurikiye je narayirebaga ariko nyirebe kuri televiziyo nyine narayirebye ariko bahoranye nabonye nayirebye kuri Rayon nabonye umuzamu agwa mbere yuko senateri umutwe yagaragaga defense ya Musanze yari yoroshye yageze aranabatukana umfete igisubizo kimwe kuri equipe ya Musanze ngo Isaac aritsinda ikibazo si Isaac iyi equipe ya Musanze ntitoje ikipe idafite abatozo uhita ariko se kuki niyo ufite abakinnyi bangana gutyo badashyira umutoza ngo barangizanye n'uriya wari uhari bategereje umutoza yabashyizemo akantu kazungu urabona wa Mutongoro nawe warakamejeje ari Mutongoro ape bashyizemo akantu kazungu yabashyizemo akantu arababwira ngo ntabwo dusesa ngenzaza uramwirukana kujyane FIFA n'imyaka 2 bigane urajya FIFA Musanze yatinye kumwirukana narimo gusoza se amasezerano sigaranye 2 ntuzi ko yaje mbere asinya umwaka umwe nyuma yo kwitwara neza wa gatandatu bahita mukubita 2 narizwe ari umwe ni 2 aho ni umuriro wakiye so rero kuri Musanze icyo kazungu yaravuze bashaka igisubizo mu maguru mashya niba atagishaka kuki batashaka umutoza w'umwungiriza Trump ashaka umutoza witwa umwungiriza Perezida wa Musanze ni mudashaka umutoza iyi Musanze iragiye uremera uhendera ubusa urigomba kumuhemba buri kwezi boss iyi Musanze ariko banze ushaka umutoza kuko maso ntiyasimbuwe shaka umutoza usibura amaso wungirije yihutirwa aba yutoza ikipe nyine rwose umutoza ufite ibyangombwa wemerere banyandwa isabatoza Drogba umutangaza nk'umutoza wungirije ntabwo amutangaza nk'umutoza mukuru arahamagara umukinnyi ukibaza ikintu agiye kumubwira ukakibura kabona arimo aragenda agira nka gutya niwe rutayezamu watsindaga igitego agaserebura avuza induru yagiraga gutya yakubitaga ikiganza ku munwa niyo celebration yo buryo kuva kera muri ko n'abanyamakipe yose atsindaga ajya gutera pompage bira bintu byari bisobanuye Musanze yateye pompage na Rayon niba ari ukwishyura have barayiganaga ahubwo bakoze pompage no bati mwe mwabitangije muri 4 nka bya bindi Fisto kana niho buvuga ngo mwe mwabitangije reka tubereke ko tubarusha urabyibuka Enonga na Fisto Karara Mayere hari igihe Fisto yavuye madatsinze igitego Enonga aramuherekeza kuri bande tushe yamusimba mushimbuje akagira amusohora amubwira ati sohoka arangije akajya kubita twatuntu twa Fisto twagurya ngo adukubita gutya ngo avuga ngo ibyo nabyo nabonye ho yarabikoze je nabonye ho Kalala na watsinze Simba cyagiye nawe ikintu yakoje yaraje afata utuntu twaye nonga akora gatungahe arangije akajya amubwira ngo kutongera kubwira abantu ngo bahagurutse nyine barakora kukana warukomoje ko ari igihe bavuze bati Musanze niyo bitangije pompage none reka tuguteye none uriye 4 uriye mayine ibi ni ibitego byagiye bitsindwa ikindi kintu cyagaragaye kuri match cyatunguye abantu twabirebye kuri ekra legend wa equipe ya APR Football Club mu kibuga Olivier Karekezi yambaye jersey y'ubururu donc ari kwambara umwenda w'ubururu
badufashe batereke amafoto yiwe. Hari ukwambara jezi y'ubururu isanzwe. Karekezi yambaye jezi ya Rayon Sport yanditseho kuri YouTube channel bayiterekeho ngira ngo abantu babire bita Imana. Ni jezi za Rayon Sport Kazu. Ibi bintu bisobanuye iki? Niyo yemera. Niyo yemera. Kazungu isako. Yarayitoje se? Nta busobanuro. Yarayitoje. Itimana tanga ubusobanuro w'ibyo ku mutwe. Niyo nabona. Ku mutwe tanga ubusobanuro. Tuzabimubaza Olivier. Ndabeshya Kazu. Tumubaze buryo ikipe ya APR yamureze kamukuza. Karekezi yambaye jezi ya Rayon. Ahantu ndamubona yambaye jezi ya APR. Haraho ugeze umuntu yambaye jezi ya APR. None yaricaye imbere avuga ati mumfotore. Mwereka abantu. Ukuvuga ngo niyo yagiriyemo ibihe byiza. Niyo kipe yakiniye mu Rwanda gusa. Yakiniye APR niyo kipe nyine ariko oya bino bintu ubisesenguye kwawe. Yakiniye APR atsindare. Ushobora kwibeshya. Ariko ntabwo wajya muri stade wambaye jezi y'ikipe utari kuyifana. Itari ku mutima wawe. Itari ku mutima wawe ntibishoboka. Nanjye nibyo nibaje navuze ni umuntu bita Paul Scholes. Reka tureke Paul Scholes dufate Steve G. Steve Gerrard yashoje kariyeri. Ariko gena naratunguwe ntababeshye. Urumva Kazu? Nta yindi kipe Steven Gerrard yakina mu buzima bwe ni Liverpool yonyine. Imagine umuntu bita Steve G yambaye jezi ya Manchester United. Yambaye jezi ya Manchester United n'umukeba. Burya mukeba wa Liverpool ni Man United. Yambaye kandi yagiye ku kibuga cya Old Trafford. Cyangwa Garneve nta yindi kipe yakiniye. Wa mugani wa Kazungu turetse kubirebera hano ngo tujye kure. Warabuze Gerrard. Kibura nta yindi kipe yakiniye mu buzima bwe. Oya navuze yuko ngo mu rugo rwe afitemo jezi z'amakipe yose ya Premier League. Ngo uretse ya Man U. Uretse ya Man U. Yewe iyo nkuru narayisomye atanga ubuhamya. Burana Nevo yakubwira ati mfite izindi Liverpool itarimo. Ibaze Olivier nta yindi kipe tuzabikomerezaho ku munsi w'ejo n'ibyaruvumba aho bizabigeze. Turaza tubigaruke hejuru. Ishuri rikuru rya Kibogora Polytechnic riherereye mu karere ka Nyamasheke riramenyesha abantu bose banyotewe n'uburezi bufite ireme bwo ku rwego rwa kaminuza